Nimvuga afite akayabo k'amafaranga kurusha abandi urahita wumva igitsina gabo, ariko kuri ubu abiganjemo igitsina gore bagaragaje ko ntacyo abagabo bakora batabasha, nko kwigurira inzu, kwigura ibinyabiziga bihenze byari bizwiho ko ari iby'abagabo gusa. Kuri ubu rero twaguteguriye urutonde rw'abagore batanu bamenyekanye cyane mu myidagaduro biswe abajeje tafaranga ku bwiruko bw'abafite n'imitungo utakeka ko ari iyabo bwite. Benshi bibaza aho aya mafaranga bayakura, bamwe bakabashinja uburaya, gusa ba nyiri ubwite bivugira ko ari ibyo bavunikiye baba bakuye mu mitsi yabo. Ikaze mu kiganiro ngikiye kukikugezaho ni Josie Katniss bisanzwe. Mbahaye ikaze mu kiganiro. Ku mwanya wa gatanu turasanga umubyeyi w'abana batatu Butera Jeanne wamenyekanye nka Butera Knowless, bakunda guha akabyiniriro cyangwa se agasirino ka bebe. Uyu mubyeyi yamenyekanye mu muziki nyarwanda hamaze mu muziki imyaka igera kuri 13, yashinze urugo n'umwe mu ba producers bazwi hano mu Rwanda b'abahanga cyane, producer Ishimwe Kerema, akaba ari nawe nyirinzi itunganya umuziki yitwa Kina Music, ari nayo Rebo Knowless abarizwamo. Ni umuryango uhorana ibyishimo utapfa kumvamo intonganya mu rugo rwabo. Bakunze kugaragara basohokeye hanze mu bihugu byo mu Burayi, bigaragaza ko ari abajejeta franga koko. Uretse imitungo Knowless Butera asangiye n'umugabo we nk'umugore n'umugabo, Knowless yagiye atwara ibihembo bigiye bitandukanye harimo Primus Guma Guma Superstar, afite n'indirimbo nyinshi cyane tutabara. Ahamaze gusohora album zigera muri 6 ni icyamamare pe, ari no muri kategori z'aba legend hano mu Rwanda. Ibi bigaragaza ko yasaruye amafaranga atari make. Knowless Butera n'umugabo we kandi bafite inzu y'akataraboneka ahitwa mu Karumuna mu karere ka Bugesera. Ni inyubako y'agatangaza bivugwa ko yabatwaye asaga miliyoni 300. Ni inzu nziza cyane igeretse, yubatse mu kibanza kinini cyane, ifitemo na piscine mo imbere. Iyi nzu kandi ni nayo studio ya Kina Music ikoreramo. Ku mwanya wa kane turahasanga Bianca Baby wamenyekanye cyane mu itangazamakuru, aho yakoze kuri City Radio, Flash FM, Isibo TV. Vuba aha kandi amaze gutangaza ko agiye no kwerekeza kuri Capital FM. Si ibyo gusa kuko ni umunyamideli ukomeye cyane hano mu Rwanda, aho afite inzu y'imideli yitwa Bianca Fashion Hub, ndetse asanzwe anategura ibitaramo byo kumurika imideli byitirirwa Bianca Fashion Hub. Muri iyi minsi ariko asa n'uwabiretse, ndetse asa n'uwadetse itangazamakuru, ashyira imbaraga cyane mu bucuruzi, ari naho byamuhesheje kuba umunyamahirwe wo kuba afite inzu hano mu mujyi wa Kigali. Ku mwanya wa gatatu turasanga Isimbi Vestina Muragije Imana wamamaye nka Isimbi Modo. Uyu ni umwe mu banyamideli bakomeye hano mu Rwanda, yagaragaye mu ndirimbo Closer ya Uncle Austin ndetse na nyakwigendera Eva Blavan. Yitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda muri 2010 ariko yamenyekanye cyane ubwo yari ari mu itsinda Kigali Boss Babes, aherutse kwikuramo ku bushake. Uyu mudamu ni umushabitsi cyane kuko afite kompanyi ze bwite zigera kuri 6 zikubiyemo iyitwa Isimbi Club, icuruza ibirungo by'ubwiza ndetse ikaninjiza ibiryo n'itabi mu gihugu cy'u Rwanda. Akagira kandi n'iyindi Golden Mode Does Limited. Iyi ni agence ya mbere y'imideli nini hano mu Rwanda. Uyu mugore ufite umugabo n'abana babiri bakoze ubukwe mu mwaka ushize, dore ko ari nawe akesha ibi byose. Uyu mugore, umugabo we yitwa Axel, ni umukire cyane, akomoka muri Israel, akora ibigendanye na siporo mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ndetse uyu mugabo yigeze kugaragara mu ifoto yacicikanye cyane ku mbuga nkoranyambaga ubwo yari ari kumwe n'umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Ku isabukuru ya Isimbi, umugabo yamuhaye impano y'imodoka iri ubwoko bwa Range Rover ihagaze miliyoni 48 z'amanyarwanda. Kuva ku modoka zihenze agendamo kagera mu nzu atuyemo iri ahazwi nka Vision City i Gacuriro, bigaragaza ko koko uyu mukobwa ari umukire cyane. Ku mwanya wa kabiri turasanga Isimbi Alliance wamenyekanye nka Aliakur. Uyu ni umukinnyi wa filimi nyarwanda, akaba n'umunambasaderi w'amahoro muri Afurika, akunze kuvugwa cyane mu itangazamakuru. Uyu mugore ni umushabitsi udasanzwe, yahize amafaranga ahantu henshi hashoboka kugeza ubwo yabonye. I'm aware, surprise! Yacuruje ibitenge, yacuruje utuyoga twitwaga Chief Forage, yabaye umuhost mu tubari tugiye dutandukanye, yakoze itangazamakuru nko kuri Flash FM, kugeza aho yaje gukina filime ariyo yamugize icyamamare. Ubwo yinjiraga muri sinema nyarwanda tukaba tumuzi nka Aliakur tuzi ubu ngubu, uyu mukobwa abarizwa mu itsinda rya Kigali Boss Babes.
Benshi bamushinja uburaya ko amafaranga afite arayakura mu bagabo Nigeri, ariko mu kubasubiza basubiza ko afite umugabo umwe gusa kandi ko babanye neza. Avuga ko kandi ibyo afite byose yabivunikiye uyu mukobwa azi wo guhinduranya amamodoka agendamo, akona ingendo buri gihe zo mu ndege zidashira, afite famu nini y'inka, afite n'ibindi bikorwa byinshi bimwinjiriza amafaranga harimo sinema, kwamamaza n'ibindi. Afite inzu yuzuye imutwaye asaga miliyoni 500 ahazwi nka Kibagabaga, ni inzu igeretse ifitemo piscine yayihaye akazina ka Aliavid. Piscine kandi yanditsemo akazina ke mu ndiba yayo, yandikamo akajambo Aliakur. Ibyo byose bimugira umuherwe kazi. Ku mwanya wa mbere turahasanga Kate Bashabe, amazina ye bwite ni Bashabe Catherine. Uyu mukobwa ni umushabitsi, akaba n'umunyamideli kazi, akaba umucuruzi, umuririmbyi. Yavutse tariki 9 Nzeri mu 1990. Ni umwana wavukiye mu cyaro arerwa na sekuru, ariko aza kuza gutandukana nabo ku myaka 7 aza kubana na nyirari nawe yakuri. Yashinze Kabash Fashion House, inzu ihanga imideli ikanacuruza imyenda n'inkweto, ndetse yanashinze Kabash Social Organization ikora ibikorwa byo gufasha. Uyu mukobwa akunda kugaragara atembera mu bihugu byose byo ku isi, arya amafaranga ye nta kibazo. Yishimye cyane, ahora mu ndege, akora ubukerarugendo bwo munsi y'inyanja, gukina imikino yo kumanuka mu ndege mu mutaka, ndetse n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye bimugaragaza nk'umujejeta faranga koko. Kate Bashabe kandi afite inyubako y'akataraboneka mu mujyi wa Kigali ahazwi nko ku Irebero. Mu 2020 igihe cyanditse ko Kate Bashabe yujuje inzu ye ahazwi nko ku Irebero. Nubwo Bashabe atashatse kugaragaza amafaranga inzu yamutwaye, ariko benshi bagaragaza ko iyo nzu ihenze. Ni inzu igeretse iri mu kibanza kinini, bivugwa ko yayubatse imyaka isaga 4. Kate kandi afite imodoka nziza cyane agendamo y'umukara, n'ibindi byinshi bimwinjiriza akayabo k'amafaranga bimugira umukobwa wa mbere mu bamamaye hano mu Rwanda ufite amafaranga menshi cyane. Reka tubashimire mwebwe mwadukurikiye hano kuri Jury TV. Ndagushimiye wowe wakurikiye kino kiganiro kuva gitangiye kugeza kirangiye. Dusubire muri video zikurikira. Yari Katniss nk'ibisanzwe, ndabashimiye.